Uzankumbura. Nugaruka uzasanga ntagihari, nugaruka ntuzansanga. Uzanyibuka ntakikwibuka, uzankunda narabivuyemo, uzanshaka hose umbure ko nta namwe nzaba nkiboneka. Uzambonera umwanya ntakiwushaka, uzambwira ko unkunda ntagishaka kubyumva, sinzigera na rimwe nicuza kukureka kuko ari wowe wamatereje. Icyo gihe uzumva ukuntu umutima wandyaga nakubuze, nibwo uzamenya neza ko burya bwose nagukundaga, uzamenya ko igihe nakubwiraga ko nkukunda bitari uburyarya. Ndabizi ko uzibukana cya gihe nariraga wamburiye umwanya, ko ntabyikoreshaga. Uzifuza ko nkugarukira kandi ntibizigera bikunda, kuko nzaba namaze kugera mu maboko mazima. Agaciro naguhaga n'urukundo nagukunze simbyicuza, kuko nakoze ibyo nagombaga gukora, nkabikorera wowe utarigeze ubibona. Uribuka ariko ya majoro yangaga gucya, ndara ntekereza icyo nakora ngo unyurwe n'urwo nagukundaga, ariko bikanga bikaba ubusa. Sinzibagirwa ukuntu wanteraga kugukunda kandi biba bitakurimo, ariko nkagukunda ntacyo nirengeje. Nibyo ndabizi ngiye mwihangana nakurwamo n'ijonjora ritaraba, ariko ndabizi ko uzakumbura umutima wanjye wagukundaga cyane, kandi ugukunda ntacyo ukurikiye, ukagukundira uko uri. Uzankumbura erega ndabizi. Wamenyereye ko iyo ugiye ugaruka n'ubundi ukansanga, ariko nyine ubu byararangiye, sinzongera kubabara ukundi. Ni urugamba rugoye kukureka, ariko byaruta nka mu mutwe usharira ngakira, aho gukomeza kuzungwa n'indwara. Naragukundaga, ngukunda cyane, ariko ndakugaye ko utigeze ubona urwo rukundo, none ukaba wibutse ibitari ko washeshe. Niba utaranatangira kunkumbura, ndabizi uzankumbura. Buriya uracyizera ko uzambona, ushobora kuba uri gutekereza ko ibyo ndi kuvuga nakomeje. Ni ukuri ndakomeje. Nushaka utangire unyibagirwe, ko nanjye natangiye kukwibagirwa. Aho uri n'ubura ibyo wagiye gushaka ukagaruka, ntuzambona. Uzankumbura. Nunkumbura rero, uzibuke bya bihe ukinyikoza utaramararukwa, uzibuke byose maze unkumbure. Gusa ntuzigere umbona ukundi. Kwihangana sinkibishoboye, urabeho wowe wari umutarutwa, ugahora ku isonga mu mutima wanjye, ntukaba utazongera kwatura ukundi. Mu mazi ya mbere byari bigoye, ariko bambe nkubwiye ko nkomeye cyane sinaba nkubeshye. Wibutse kare. Mbabajwe nuko ubonye ibyiza byanjye bitagishobotse, mbabajwe nuko kunkunda kwawe ntacyo byatanga. Maze rero aho uzajya hose uzakomeza igihango cy'ubupfura, urinde abagukunda we kubigirizaho nkana, kuko kuba bagukunda baretse byinshi kandi bigomwa byinshi. Uzankumbura ariko nta kundi. Urabeho.